turabasuje dukomeje kwizera ko mumeze neza kandi ko ni inkuru nanjye sinjye yanditswe na Edi Rwebuzo dukomeje kubagezaho kuri The Anonymous 250 ikomeje kubanyura tugeze kuri episode 51 y'inkuru yacu gusa niba waracikanywe no kuri episode zibanziriza iyi nazo wasanga kuri iyi channel yacu ubwo duherukana muri episode ya 50 y'iyi nkuru yacu nahindi kumwe na Karimu inshuti yanjye agiye kunyigisha uko nanjye nakwinjira muri business ubwo tukigenda ngo turebe aho tujya kwicara mbaza amakuru ya Teta nanjye muri ako kanya sinari nzibye yambazaga impamvu atacyumva muvuga nka kera nari mbuze icyo musubiza Karimu yarambwiye ko asigaye amuhamagara Teta ntamwitabe cyangwa ngamubaza icyo yamushakiraga aho si mama Teta ni ubuhoro kuki yanga kwitaba Karimusi aha reka dukomeze n'inkuru yacu ngende tunatuwaje neza jewe reka ntabwo we ntange twese ubu turi mu murongo umwe Karimu ushatse kuvuga iki Songa jewe nshatse kuvuga ko yaba wowe yaba njyewe turi bamwe kuri Teta ahubwo wowe ushobora kuba uri imbere yanjye kuko nari we ndavuga kahise bishobora kuba impamvu yo kumenda aho we yaguha ikaze Karimu ushatse kuvuga ko ibyawe na Teta byarangiye Songa yewe mvuze ngo yego ntabwo naba mbeshye ikimbabaza ni uko iyo mbivuze nk'iminshengura nkicuza ko nibeshye gusa ngahumuka nkabona ko hari icyambere kuruta icyo nitaga icyambere Karimu Teta yarantunguye ndumirwa kurya igicu gihinduka niko byaje ngira ngo ni ugufuha no kumva nakwiharira uwo numvaga ari marayika murinzi w'umutima wari warakomeretse kera gusa ubu inkuba zarakubise ndetse zimena amatwi ndayapfuka nshikanira mu nguni ubu nibwo ndi kubura umutwe naho ubundi nariyakiriye Karimu ariko rero nanjye narabibonaga Teta yari umuhanga cyane mu mahitamo ntiwashoboraga kumenya icyo yifuza muri we nubwo ntazi icyatumye agenda ariko bishoboke ko icyatumye aguhitamo cyagushizeho cyangwa akaba yarabonye ko hari ikindi gikenewe kurenza icyo erega bibaho muri iyi si ntawavutse azirikanye n'undi kami ka muntu n'umutima we kandi umutima ushaka icyo ushaka aho twari duhagaze mu muhanda w'amabuye utari nyabagendwa cyane twongeye gutera intambwe tugira ahantu ari ngeze bwa mbere Karimu ambwira ko ari muri karitsiye atahamo ko ari ahantu ajyaza kugorobereza yikoresha inama twaricaye nzana urupapuro n'ikaramu atangira kunsobanurira nyuma y'amasaha atari make Karimu urabona uri tayari se ufite igishoro kuwa mbere utangire cyewe Kari igishoro byo ndabona ntapfa kukigondera hajya ngo make ni 1.5 miliyoni Karimu yego niyo make kandi nabwo ubwo namubwira hakagira undi musangira isoko njyewe ikindi kibazo nanone ni uko nabonye ari kuzajya mbyirukamo kandi urabizi ko ndi ku kazi Karimu wamugani hajya buriya ntabwo wakareka njyewe nakareka gute se ko nayo ndi kuvuga nizigamira ariho nyakura nshobora kukavaho nkajya muri ibyo ngahomba nkazabura n'icyo nyishuri ishuri nkaba ndahanutse no hasi ngo po nkajya gufasha mushiki wanjye guhinga Karimu ibyo uvuga nibyo Songa ahubwo si igitekerezo wafasha amafaranga ufite nkakongerera ubundi mushiki wawe akazajya kurangurira inka nziza za make akazipakiza zikaza ibindi ukirwanaho njyewe ubwo si ibyo bintu naba mujyanye murumva yazabivamo koko Karimu nyamara ibintu byose ni ukugerageza Songa kandi ntugire ngo nutinda mu makuru yose ujye umenya ko abandi baba bashanya maremare Karimu yakomeje kungira inama twatandukanye nafashe umwanzuro wo gushakira hasi no hejuru ngo nkomeze nshake icyambere mu byo nitaga icyambere mushiki wanjye mwiza nabimuganirijeho nawe ariyemeza Karimu ampuza na bosi wari waramuhaye ako kazi tugirana amasezerano icyumweru cya mbere nubwo byari bigoye ariko yakomeje kumfasha ndetse intambwe ndayitera inyungu itangira kuboneka ikofi itangira guseka kwa kundi uba wicaye ukazunguza umutwe uririmba indirimbo utazi niko kenshi nabaga meze aho nabaga nicaye hose kuva umunsi mbona Amanda ntabwo nasibaga kujya kugura umugati mu gitondo ngo wenda ndebe ko twakongera guhura gusa ibyumweru byabaye bibiri tutarongera kuhahurira iminsi yakomeje kwicuma uko bucya n'uko bwira ibintu bikomeza kujya mu buryo ndetse nkomeza kwishyura Karimu wa mugani we ntangira no kujya niteza imbere uko ntashye ngasanganirwa n'impumuro y'agatukura umugoroba umwe tumaze kujya kinareba twica muri salo tuganira ibyamvaye najyahe nibwo umutima wakomeje kumpatira kuvuga kandimo ngo nduhuke aho kwivugisha mbwira Rewo njyewe ariko Rewo wowe ujya utaha kare ugaca hariya ku mabutiki hakibona nta mukobwa mu biro utoshye utemba itoto w'ikimero
nako nta kuntu ataba yaragukebeye ngo umwitegereze. Umukobwa utambuka atababaza isi, muri make ugira uko agenda. Umukobwa ukwiye gutita no guhora atatswe n'amasimbi, ubwo ubone yandutira abona amenye. Ntabwo wigeze umbonera ko mpamya neza ko ari umwe wenyine muri iyi karitsiye. Rero si uguseka ahubwo yampaye urw'amenyo nyuma y'akanya katari gato amaze gutuza no kwiruhutsa arambwira, Leo Songa nabira nakumenya nibwo wansetse ukantembagaza. Subiramo numve. Hajya ngo njyewe nyamara uraseka kandi nkubajije nkomeje. Hari umukobwa twahuriye umunsi umwe igihe njya kugura umugati ngataha imboko kuboko n'urukweto rwanshikiyeho. Uwo mukobwa niwe watumye mfata umwanzuro kujya nzinduka ndwanira envelope n'akadogo. Leo nyamara ibyo uvuga ushobora kuba ukomeje. Mbwira neza Songa, nyuma yo kwibagirwa no kuzinukwa se wongeye gukunda? Nanjye ndabibona. Muri iyi minsi wakundaga kumbwira ngo uraje nkayoberwa aho ugiye, naho baga ugiye gutera metero karitsiye yose ngo urebe ko wahura nawe. Njyewe wahura n'iki? Ahubwo se hari uwo waba waramboneye? Leo Songa rwose n'utari ngiye guseka. Ubwo se urumva uwo mukobwa umbwira namubwirwa n'iki? N'abakobwa buzuye uru Rwanda. Njyewe ariko koko ibyo uvuga ntabwo beshya. Iyo aba waramubonye wari guhita umwibwira. Ahubwo ngira inama Leo, ubu koko nkora iki ko kuva uwo munsi agatima gahora karihariha. Rwose mba numva umutima wohera, nifuza kongera kumubona kuko ari we numva wampuhiraho ngashira impumu. Leo koko se njyewe Leo nakubeshye nongeye gukunda umwari nateye imboni byonyine, bya bindi bya kera ngo mbere yo gukunda ukunda ubanza kumenya imico ye, imyitwarire, ngo kumumenya iki kibyo namenye mu kahise byatumye ntacyo nshingiraho kuko umuntu ari umuntu kandi umugari ahinduka nk'igicu, niba n'igicucucucu kiburije mu mwijima gusa. Leo ariko rero Songa jya wibuka ko umwe agatukisha bose. Njyewe ibyo ndabizi, wenda umwe ntiyatukisha Amanda. Uzi ubwuzu bwanyuzuye mbonye uko yanyitwayeho bwa mbere n'umugisha twaherekeshejwe n'umubyeyi twari turi imbere. Leo ndumva ngize amatsiko Songa, gusa ariko kandi nshimishijwe no kuba utaramugaye umutima ngo ube waribagishije inyamikunda. Ni iki cyaguteye izo mbaraga? Njyewe Leo nta kindi rega, ni uko namenye ko hari icyambere mu byo ntatekerezaga ko ari icyambere. Nkamenya ko burya urukundo atari amagambo gusa no gusangira ubusa. Ari nayo mpamvu umunsi wa mbere mpura na Amanda narekuye ntacyo nitayeho, najya kuvuga ko ari ku mutima nka didimanga. Leo nyamara abanza kuko ibyo uvuga ari byo. Ahubwo se kuko kugeza na n'ubu uwo mwana ntabwo urongera kumubona akaya ndirimbo? Njyewe wahura n'iki ko naho yanyeretse ataha nasubiyeyo nkahayoberwa? Wa mugani wawe nirirwa ntera metero umuhanda. Leo Songa ntacyo wenda reka twizere ko uzagira amahirwe ukongera ukamubona. Amahirwe yakwigirika ku yandi uramutse usanze nawe yaraguhaye umwanya nk'uwo wamuhaye. Byaba ari amata by'amavuta, dore ko usigaye no ku myako. Uzi ko umunsi twajyanye mu rugo batazapfa kukumenya? Njyewe wibeshya aho unyogeza nta mukinnyi mpanganye nawe, ko jya wamenyereye bagufana mu kibuga ngo ukomeze uhangane n'abakurusha ibigango. Leo nyamara nagira ngo wishimire aho ugeze, burya nabyo biba bikenewe mu buzima. Nk'umuvandimwe ntabwo nabura kukubwira ko wateye intambwe igana ubuzima wahereye iwacu ucumbiye gushakisha. Muri ako kanya nongeye kwibuka kahise kuko nibuka byinshi byose nise umutima hacize akanya katari gato. Njyewe urakoze Leo, wongeye koko kunyibutsa ibihe byashize byansunukiye mu bihe byanjye byose. Si ku bwanjye nirugira rurema mbikesha, ariko kandi nawe uhagaze neza ukomeze gukabya inzozi. Mbana n'umusitari muri basket. Ese unyura mu muhanda cyangwa ujya ugeze ku ishuri abantu bakagutangira bawumva bimeze biti? Twese njye na Leo twakundaga gutarama tuganira tukajyama bwije, ariko tukabyuka kare buri wese agaca akayira ke, tukongera guhura nimugoroba. Mu gitondo nakangutse nshigutse mbona izuba ryakambye, nibutse ko ari umunsi naruhukagaho ndiruhutsa, wari umwanya wo kujya mu by'abakozi n'inyama. Nk'inzira yindi nari narakandagijemo ikirenge ngahamya. Narabyutse nditegura maze kunywa icyayi ndakinga nzamuka njya ku muhanda. Ngize ngo ntege moto numvise umuntu nkozeho ndikanga, mu guhindukira yari umwana muto. Yahise anshira amarenga ntungira urutoki avuga buhoro nca bugufi. Umwana arambwiye ngo ko umunyuze utamusuhuje. Mu kureba aho yanyerekaga hari aho wa mubyeyi yacururizaga, aho nahuriye na Amanda yitaga umukobwa we. Njyewe
reka tujyane. Nahise mfata uwo mwana akaboko twerekeza aho yari yantungiye agatoki. Tugeze kwa wa mubyeyi wuje umuneza aramwenyura. Umubyeyi: niko usigaye uca ku rugo ukigendera? Njyewe: umbabarire banza nari narangaye, icyari kindi mu mutwe yari moto gusa. Umubyeyi: noneho ntabwo uje guhaha? Njyewe: oya, ngiye mu kazi. Umubyeyi: nari ngize ngo ugiye guhahira hano nsimbutse, ariko se kudaherutse kuza kugura umugati kandi ari wowe mukiriya nsigaranye? Njyewe: ntabwo numvise icyo ushaka kuvuga. Umubyeyi: wa mukobwa wanjye se ko ntakimubona, sinzi uko byamugendekeye. Dore disi, uzi ko atazapfa vuba ngo uriya araje. Narahindukiye kuko mbona ngo uwo Amanda araje. Numvise ibyishimo muri njye, mubona aza dusanga, ambonye arikanga gusa aramwenyura dutere twese ibinezaneza, ahita ampobera na wa mubyeyi nawe si ukwizihirwa. Umubyeyi: yo, ariko saba abana banjye ko mbona bankumbuza ubukumi bwanjye koko, ndabigira nte? Murekere mudatuma nifuza mwabana mwe. Twarekeye aho duseka. Amanda asuhuza umubyeyi. Akimara kumusuhuza hari umugore yabonye amanuka mu muhanda, ahita asohoka amuhamagara, adusiga muri alimentation twenyine. Maze njyewe: Amanda, birabaye ndongera ndakubonye. Amanda: abadapfuye se ntubizi ko batabura kubonana? Njyewe: ni ukuri uwabivuze yabivuze neza, ntekereza ko ashobora kuba nawe yarakundaga umugati nkawe. Amanda: uyasikana utansetsa muri iki gitondo. Njyewe: byaba ari byiza kuri njyewe wemeye kunyereka akamwenyu muri iki gitondo. Umunsi wanjye waba wuhinduye mwiza gusoma indi yose nazindukiraga, nzi ko tuhahurira gusa nkakubura. Amanda: uyasha, kandi ubwo wasanga ugiye kumbeshya ngo wari warambuze. Njyewe: ni ukuri ibyo mvuze ntabwo ari ikinyoma. Ni ukuri ibyo mvuze ntabwo ari ikinyoma. Ni ukuri, ariko ntabwo ari njye gusa, na mama mugati ngo yari yarakubuze. Amanda: warebye muri telefone yanjye ryari ngo umenye uko nanditse kuri nimero z'uyu mumama? Njyewe: reka koko se. Amanda: ni ukuri ndumiwe pe, biga. Njyewe: oya, nakumirwa mama. Muri ako kanya nicunye icyara. Ubusanzwe ntabwo nari nzi gufora, ariko muri uwo mwanya namenye ko kubera Amanda n'akataraza azakazana. Njyewe: none se umaze iminsi uba hehe? Nizere ko ari amahoro, atari impamvu z'uburwayi cyangwa ibindi byago. Amanda: ni amahoro pe, nari maze iminsi mu kazi nkorera Cyangugu, naraye njo nijoro. Njyewe: okay, kazi uje wari ukumbuwe na benshi mpagarariye. Amanda: wibeshya, kuko se warambuze kandi narakweretse no mu rugo ko batambwiye ko hari uwaje kunshaka. Njyewe: reka nere gusubiza icyo kibazo kuko ngisubije wanseka, ahubwo niba bishoboka wankingurira inzira imwe kuzakubona. Ubutaha ikibundo n'ikibudika mu maso yanjye nkabura inzira ikugeraho, nzanyura iyo nzira itazansaba imboni z'amaso. Amanda: iyihe nzira? Nakuye telefone mu mufuka ndayimuhereza, aramwenyura yibwira icyo gukora, yandikamo nimero ndetse arayihamagara arayinsubiza. Amanda: niyo nimero yanjye, ariko kuva saa 10 kugeza saa 4 z'ijoro ntabwo mboneka. Njyewe: nta kibazo Amanda, niyo wampa isaha imwe ubonekeraho nk'iyamakuru yo kuri radiyo, nazajya mba naregeye urushinge. Amanda: urasetsa shaho, mbega ntacyo, nimboneka ndahita nkwihamagarira, ndaza kubizirikana, sibyo? Nkirangariye inseko yari nako nzunguza umutwe nemera wa mubyeyi yarinjiye. Umubyeyi: natinze, ariko nizere ko namwe mwabyungukiyemo. Nabonye mwari mumeze nk'abakundana, nimushaka muvuge ko nabikoze mbishaka, namaze twese. Amanda: wampaye umugati sinkagenda nasanga byuze mama. Umubyeyi: hanyuma se nimujyana mukajya gusangira? Amanda: niba bishaka naze tujyane pe, ni karibu. Umubyeyi: nuko mama, ngaho akira mugende, nawe ntabwo ari umwana erega, ayo mahirwe ntabwo yayatera inyoni. Twasekera imwe turamusezera turasohoka. Tugeze hanze, yewe Amanda, wongeza amahirwe yo guhura nawe ngana mu kazi, ariko ndaza kuguhamagara tuvugane. Uryoherwe, ugire umunsi mwiza, kandi ndishimye kugukongera kwibona mu mboni zawe.
ni umugisha nagiriwe ntazibagirwa gushima. Amanda, urakoze Songa, nawe ugira akazi keza, ubwo turaza kuvugana. Ikiganza cyanjye cyasigayemo impumuro ye, nshimishwa no kuba cyibuka izina Songa. Nzamuka ku muhanda nurira moto njya kwiruka mu by'umushinga w'inyama. Akazi kari karoroshye dore ko abakozi banjye twari twaramenyeranye cyane ndetse barabaye n'inshuti zanjye. Ibyo byatuma akazi kagenda neza ndetse bakangira inama ntibemere no kuba twahomba. Nageze mu rugo numva hari gahunda ikomeye mfite. Nkimara kwicara mfata telefone. Iyo gahunda nta yindi yari yo guhamagara Amanda. Ngishugumbwa nibuka ko kuva saa kuma ataboneka. Ncika intege numva saa 4 z'ijoro ari buze kuboneka ari nka nyuma y'ukwezi. Nkiri aho ntegereje ko amasaha agera nkavugana n'umuganga w'umutima wanjye, uwo nabonyemo icyizere cy'ibyishimo byanjye, uwo nari niyemeje guhaza ibyanjye bibaye ngombwa. Telefone ya Janti yarampamagaye nitaba vuba. Cyewe, yes Janti, bite muvandi? Allo? Janti wavugaga buhoro cyane byatumye nibaza uko byamugendekeye, nongera volume. Cyewe, ntabwo ndi kukumva Janti, gerageza uvuge cyane. Janti, Songa, uzi ko tutageze hano mu rugo kwa mabuja kandi ngo ni wowe ashaka. Cyewe, ngo teta. Janti, teta uzi ari hano ngo yaje kukureba. Namubwiye ko wimutse tutakibana ariko yanze kubyemera, ari kunyakana nimero yawe usige ukoresha. Mbwira, bigenze nti muhe nimero yawe cyangwa murangira aho baza mwivuganire. Ayiwe, kuti itaje kureba Songa kandi se aho ntiyaba akirinze isezerano yamuhaye nubwo Songa yari yaratangiye kumwikuramo. Ubu se ko Songa yari atangiye guhanga amaso Amanda nk'umuganga w'umutima we, aho biragenda bite? Aha, ntuzacikwe na episode ya 52 y'iyi nkuru yacu. Nanjye sinjye, muduhe ibitekerezo byanyu kuko ni ingenzi kuri twe. Mutubwire uko mukomeje kwakira inkuru dukomeje kubagezaho kuri The Anonymous 250. Niba waracikanywe no kuri episode zibanziriziye, nazo wazisanga kuri iyi channel yacu. Kugira ngo izi nkuru zikomeze kukugeraho mu ba mbere, ntiwibagirwe gusiga ukoze subscribe. Kinere Donatuwaje neza, ibihe byiza.